byiza kuri mwese mukurikiye BTN TV uyu ni umwanya makuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Leta ya Ukraine yatangaje ko umugabane wa Afurika u Rwanda ruri mu bihugu ibona nk'umufatanyabikorwa w'ingenzi ndetse ko yiteguye ibishoboka byose kugira ngo umubano w'ibihugu byombi ukomeze gutera imbere. Naho Pariki ya Nyungwe kugicamunsi ku gice cya Bweyeye yafashwe n'inkongi y'umuriro aho hamaze gufatwa hektare 13 cyakora igikorwa cyo kuzimya byo ngo biracyakomeje. Turaza no kwerekeza hanze y'u Rwanda aho Colonel Peter Oscar Okojede ukorera mu biro bya Minisitiri w'Ingabo wa Uganda, Minisitiri w'Intebe muri Uganda, agiye kumara iminsi itatu muri kasho azira guhohotera umupolisi muto PC Stanley ndetse n'abandi. Reka tube kaze makuru yacu ku buryo burambuye mugiye kugezwaho nanjye Maripa niyo nkuru ndetse na Yves Iradukunda ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma. Mbibutsa ko amakuru ushobora kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube. Makuru yacu ku buryo burambuye reka tuyahere kuri nkuru aho Leta ya Ukraine yatangaje ko ku mugabane wa Afurika u Rwanda ruri mu bihugu ibona nk'umufatanyabikorwa w'ingenzi ndetse yiteguye gukora ibishoboka byose kugira ngo umubano w'ibihugu byombi ukomeze gutera imbere. Ibijyanye n'umubano w'u Rwanda na Ukraine byagarutsweho na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'iki gihugu Dimitri Kuleba mu kiganiro yagiranye n'ibiro ntaramakuru by'Abafaransa AFP. Ikiganiro cyagarutse ahanini ku kurebera hamwe imbaraga mu bya diplomasi Ukraine iri gushyira muri Afurika hagamijwe gucubya ijambo rikomeje Uburusiya bumaze kugira kuri ya mugabane. Mu kiganiro Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Ukraine Dimitri Kuleba yavuze ko Liberia, Kenya, Ghana, Cote d'Ivoire, Mozambique ndetse n'u Rwanda bari mu bafatanyabikorwa bashya b'igihugu cye kandi bibonamo icyizere gikomeye. Dimitri Kuleba yakiriwe na Perezida Paul Kagame muri Gicurasi 2023 nyuma yo kwakira Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Dr. Vincent Biruta ndetse yashyira umukono ku masezerano y'imikoranire mu bijyanye n'ubujyanama mu bya politiki hagati y'ibihugu byombi aho ibiro by'umukuru w'igihugu byatangaje ko Dimitri Kuleba yagejeje kuri Perezida Paul Kagame ubutumwa bwa mugenzi we wa Ukraine Vladimir Zelensky. Bombi rero baganiye ku ntambara yo muri Ukraine n'uburyo bwo gushyigikira ibikorwa by'amahoro bigamije kwihagarika. Naho abakorera ubucuruzi bwabo mu gasantre ka gihugu baratabaza nyuma yo kotswa igitutu n'ubuyobozi bw'uyu murenge ngo bashyire amavaze y'indabo imbere yaho bakorera ngo utabikoze acibwa amande y'ibihumbi 10 by'amafaranga y'u Rwanda ndetse niyemererwe no gukingura. Ndahiro Valence Papi washyira amavaze mu ivumbi kuko nyine badusabye gutegura amavaze ni byiza ako se mu ivumbi imodoka iracaho ivaze wasize neza ururabyo rukaba ruhindutse igitaka rero bibaye byiza. Reba indabyo zatangiye kuza ivumbi mu mavazi n'imbere mu mutubuye twakizemo ivumbi ryatangiye kuzamo ntabwo biri kugaragara neza. Ni bamwe mu bakorera ubucuruzi bwabo mu gasantere ka Gihogwe mu murenge wa Jari barimo kurira yo kwareka ngo bitewe no gushyirwaho igitutu n'ubuyobozi ngo uko bagomba kugura amavaze yo gutereka imbere y'imiryango yabo ndetse bamwe mu bacuruzi kuvugana nabo ni ikibazo cy'ingutu ngo mu rwego rwo kwanga kwiteranya n'ubuyobozi ngo bakaba babagendaho ariko abemeye kuvugana natwe basaba ko ngo bakagombye kubanza guhabwa kaburimbo mbere yo gutegekwa gushyira amavaze imbere yaho bakorera. Ntabwo ari byiza cyane kubera umuhanda dufite urimo ivumbi ko ivumbi rirakabije urabona turarwana tumenaho amazi kandi niyo amazi tuyasutse mu muhanda uwo mwanya nyine ivumbi ritarinywa y'amazi ivumbi rikagaruka ko rero bibaye byiza. Reba indabyo zatangiye kuza ivumbi mu mavazi n'imbere mu mutubuye twakizemo ivumbi ryatangiye kuzamo ntabwo biri kugaragara neza. Tutishije igikorwa cyo kudushyiramo kaburimbo twashima Imana byarushaho kuba byiza cyane. Washyira ivaze mu ivumbi kuko nyine badusabye gutegura amavaze ni byiza ako se mu ivumbi
modoka iracaho ivaze wasize neza ururabyo rukaba ruhindutse igicaro hakorwa dukeneye kaburimbo kugira ngo nyine bise neza n'umujyi wacu use neza kabisa kaburimbo ibonetse n'isuku ikenewe nayo yaboneka niyo bamenyemo amazi hari abantu baba bazi banyura hano bamena baba bazi tukayishyura magana abiri kuko n'ubundi bayamenamo nka mu gitondo nka saa mbere saa yine n'ubundi ifumbire baryamaze kuba ryinshi cyane abandi mu matamatama ntago batinya kuvuga ko ngo ubuyobozi bw'umurenge wa Jari bwaba burimo gukora ikijyanye n'igikomisiyoneri ku mucuruzi urimo kubaha aya mavaze aho imwe ifite agaciro k'12,000 ikindi ngo giteye intimba n'agahinda ngo bakaba banavuga ko ngo udashyize ivaze imbere y'umuryango acururizaho acibwa amande mu gushaka kumenya amakuru y'amashira kinyoma twahamagaye umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Jari w'agateganyo Ingabire Oliva yanga kugira icyo dusubiza bituma duhamagara umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo wungirije Bwana Mudaheranwa Regisi avuga ko agiye gukurikirana iby'iki kibazo ibyatumye ahita ashyira ku murongo wa telefone uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jari wari wanze kutwitaba mu ijwi rye avuga ko ngo ibi byakozwe nyuma y'inama bagiranye n'abacuruzi twari twakoze inama nko kuri twari twabiganiriyeho irebana n'isuku n'isukura aho abantu bakorera hanyuma tuvugana n'abacuruzi twakoranye inama nabo twabanje gukorana inama na pese twemera nko ko tugiye gukora isuku aho dutuye aho dukorera hanyuma n'ibitekerezo byavuye muri bo igitekerezo cyatanzwe n'umuyobozi wa Bugarama avuga ati twagakwiye no kuba dushyira n'amavaze aho abantu bakorera mu rwego rwo kugira ngo turinde bari abantu batereka udutaro imbere y'umuryango abatohora za bodaboda bazatazikura mu nzu bakaza gukorera ahandi dukorana inama nabo hari ku wa mbere tuvuye muri insitikisiyo turamanuka dukorana inama n'abacuruzi ni igitekerezo bumvise unageze na Karubuma amavaze bayasizeho aho bakorera ese ku kuba abacuruzi bamwe barimo gushyirwaho iki gitutu cyo gushyira amavaze imbere y'aho bakorera ni iki cyaba kibyihishe inyuma mu gihe abandi bacuruzi bakorera impande n'impande iyi myanzuro itabareba Ingabire Oliva avuga ko ibi babisabwa n'ibwirizwa ry'umujyi wa Kigali ko kandi utazabikora azacibwa amande koko y'10,000 ntabwo rwose umurenge nta soko dufite ry'amavaze ni umucuruzi wavuye avuga ko uwumva afite ikibazo cy'ahari gukura ivaze yanyuraho nkamufasha arimasa ko umukungugu ari ako umukungugu ibyo ari byo byose ntabwo turi buture n'inyarara kuko tutari twabona kaburimbo kandi abo bacuruzi buri gitondo na nimugoroba bamena amazi kuva Karubuma ukazamuka ujya mu ikorosi ahantu tukabare kitwa after party batanga amafaranga 200 ku munsi ikindi ni n'amabwiriza y'inama njyanama y'umujyi wa Kigali ko buri duka rishyira ivaze aho rikorera ntabwo ari ibintu twatoraguye mu kirere ikibazo cy'uko ngo udashyizeho iyi vaze agomba kuzajya acibwa amande amabwiriza nayavuze y'inama njyanama y'umujyi wa Kigali avuga ko kutagira ivaze imbere y'inyubako icuruzwamo hari amafaranga 100,000 ku ruhande rw'aba bacuruzi bavuga ko mbere yo kotwa igitutu cyo gushyira amavaze imbere y'aho bakorera ngo mu gihe bari basanzwe bakora amasuku ngo ariko ivumbi ryinshi naryo rikaba ribarembeje bakagombye kubanza bagashyirwaho kaburimbo ikindi ngo nimba ari amabwiriza atangwa n'umujyi wa Kigali byakagombye kureba abacuruzi bose ndetse n'abakorera mu mujyi rwagati bakabanza kuba icyitegererezo ngaho kugira ngo bireba bo mu gace kamwe bifatwa nk'agashya kaba kazanywe mu karere ka Gasabo BTN TV mu murenge wa Jari mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi. Bidukomereje hanze y'u Rwanda aho tugiye kuyahira mu gihugu cya Uganda aho Colonel Peter Oscar Ojokete ukorera mu biro bya Minisitiri w'Intebe wa Uganda agiye kumara iminsi 3 muri kasho azira guhohotera umupolisi muto Stanley Masembe ukorera mu ishami rishinzwe umutekano ho mu muhanda ikinyamakuru The Monitor kivuga ko tariki ya 19/2023 Colonel Ojokete warutwaye imodoka ya Toyota yagonganye
byoroheje n'undi mugenzi muri Kampala aho rero PC Masembe yahawe moto yoherezwa habere impanuka hageze yasabaho uyu musirikare n'umusivile kuguma aho kugira ngo babanze gukora iperereza ariko umusirikare ngo kwibwiriza atwara imodoka ava aho yarari Amakuru rero akomeza avuga ko Masembe yuriye moto yirukankana ku modoka uyu musirikare niko kumufata afata imbunda ya pistoli ayitunga mu polisi ndetse aranamuhondagura kugeza atabaje aho rero Masembe yakubitirwaga hageze abapolisi bari mu modoka bose bafite imbunda basaba Colonel Ojokete kumanura pistoli arabikora nyuma hahita atabwa muri yombi bakafungiye kuri station ya polisi ya Kawempe Colonel Ojokete akurikiranyweho ibyaha birimo gutwara yasinze n'ikindi gifitanye isano no guhohotera umupolisi wari uri mu kazi ke. Naho Perezida wa Gambia Adam Blow yafashe umwanzuro wo guhagarika inzinduko ze n'abandi bayobozi bose mu mahanga kugeza mu mpera z'uyu mwaka mu rwego rwo kwirinda gusesagura amafaranga igihugu. Itangazo ry'icyemezo ryabonywe na Jeune Afrique rigira riti Perezida Blow yashyize umukono ku iteka rihagarika ingendo zo mu mahanga za Perezida, Vice Perezida, ba Minisitiri, abakozi bo ku rwego rwo hejuru, abakozi basanzwe ndetse n'abakozi mu nzego zose n'ibigo bya leta. Ubuzima bwa Gambia rero buhagaze nabi muri iki gihe kubera impamvu zitandukanye zirimo ihenda ry'ibikomoka kuri peteroli, ifumbire n'ibinyampeke bifitanye isano n'intambara imaze igihe ibera mu gihugu cya Ukraine. Imibare igaragaza ko umwaka ushize ifaranga rya Gambia ryatakaje agaciro ku rugero rwa 16% kandi umwenda ikigo kirimo wanganaga na 48.3% n'9% by'umusaruro mbumbe rusange wa kiriya gihugu. Nkuko mumenyereye amakuru yacu tubagezaho imwe mu byaranze uyu munsi mu mateka. Uyu munsi akaba ari tariki 21 Kanama, akaba ari umunsi wa 234 mu minsi igize umwaka, ariyo akaba asigaye iminsi ingana n'131 kugira ngo uyu mwaka wa 2023 ube wagera ku musozo. Imwe mu byaranze uyu munsi mu mateka, mwaka w'1778 hashinzwe ishyirahamwe ry'abanyamategeko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika izwi nka American Bar Association. Mwaka w'1968 James Anderson Jr. yahawe umudari w'ishimwe nk'umwirabura wa mbere wabaye umusirikare wa mbere muri Amerika mu mutwe w'abarwanira mu mazi. Naho mu mwaka w'1986 muri Cameroon abantu barenga 1800 bahitanywe n'imyuka yo mu bwoko bwa dioxide de carbone yari ivuye mu birunga. Mu mwaka w'1991 Latvia yasabye ubwigenge busesuye nyuma yo guterwa n'abasoviyeti. Pariki Nyungwe ku gice cya Bweyeye yafashwe n'inkongi y'umuriro aho yari amaze gufatwa hegitari 13. Icyakora igikorwa cyo kwazimya cyo cyari kigikomeje. Ku murongo wa telefone rero umunyamabanga nshingwabikorwa yaganiriye na mugenzi wacu Akimana Ernest. Tubwire ku nkongi y'umuriro ifashwe ifashe ishyamba rya Nyungwe, ese yarifashe ryari iyo nkongi, mwaba mwamenye cyayiteye? Bo ubundi yafashwe ni ahantu bita mu tunyoni, ni hirya hirya nko uvuye ku murenge ujyayo ni nk'amasaha nk'atatu n'igice n'amaguru. Yafashwe ejo, tubimenyeshwa n'abakozi ba RDB, hanyuma nyine birumvikana icyo twakoze no guhita dushaka abaturage badufasha nk'ibisanzwe. Ariko mu by'ukuri kugeza uyu mwanya ntabwo turamenya ikintu cyateye inkongi y'umuriro. Ubu hamaze gushya ntangana gute? Urebye mu masaha yashize, bambwira ko hamaze gushya hegitari zirenga 13. Ariko ko umuyaga ugenda wiyongera nyine ni nako ubuso bw'ahafatwa hagenda n'ubundi yiyongera. Hari izindi mbaraga zaje gufasha nk'imodoka nk'indege byaje kubafasha kuzimya umuriro? Bo ntazo kugeza ubu ngubu ni imbaraga z'abaturage. Ishyamba z'abaturage dufatanyije n'inzego z'umutekano birumvikana tubana mu murenge, ku buryo ubona nitugira amahirwe nyine wenda biraza gukunda. Wenda biramutse byanze nibwo twaza gusaba izindi support zidasanzwe. Bo icyizere kirahari, icyizere cyari kubera ko urebye n'ubundi ryagiye rifatwa mu bice bitandukanye. Ubwo hari igice kimwe cyari cyarangiye bamaze kukizimya, ahandi baciye zanzira bita ngo ni nyirantarengwa, ku buryo umuriro udashobora kuba batambuka warenga ujya ufatisha ikindi gice.
ariko kubera umuyaga ibiti biba byafashwe bikagwa bikaba byagwa ku rundi ruhande naho ngaho muri uri kugenda uzamukira naho ubundi iyo biza kubita bitari by'umuyaga cyangwa se bya biti bifatwa ngo bize gutwika ahandi byakagiye kuba byarangije ni mu kahe kagari aho ngaho ni mu kagari ka Nyamuzi umudugudu umudugudu ni gakopfu murasaba icyo abaturage baho zabwiye ishyamba ntabwo ryari riherutse gushya muri rusange niki mubasaba ubutumwa bwa bo muri rusange ubundi cyo dusaba abaturage cyambere no kuduha amakuru ku bantu bagiye mu ishyamba nicyo cyambere gutanga amakuru kuko urebye wenda mu myaka yashize hakorerwaga ubuhigi hagakorwa ibijyanye no guhakura ubuki ariko byari byarahagaze rwose wabonaga nta kibazo cyari gihari niyo mpamvu nyine turi kwibaza wenda cyaba cyateye inkongi y'umuriro ariko uko tugenda dukomeza gukora gufatanya n'inzego z'umutekano byanga bikunde biraza kumenyekana. Ive Iradukunda ndetse na Ferdinand bari kumfasha ku buhanga bw'ibyuma naho njyewe ndi Maripa niyo huru.